Umva Claudine, mutakoropyanye. Bose turaje tuhakorope rwose. Ibi birayi naranguye nabibaze, ibi bisate nabibaze, uzongera kunyiba n'ikirayi na kimwe. Bose ntabwo nzabyongera rwose. Umva ngura mukomeze. Ariko sha kwa kubura amabuye iyo adahari wajya kusasa n'icyumba cyanjye sha. Ako boss, ngiye naje guteka ibirayi, ntabwo naje gusasa icyumba cyawe. Ubwo bivuze wowe n'umushahara uzawongera. Ese kuri umukozi wanjye? Yego pe, ndi umukozi wawe, ariko si boss ku buryo no gusasa ibyumba byawe birimo. Ariko sha, ko ari njye boss wawe koko, tuza mu cyumba cyanjye tukaganira nk'ubu umugore wanjye aba adahari, tukaganirira mu cyumba sha. Ntabyumvishe boss, ariko amafaranga ufite kuyagira menshi nyine. Nzakongera umushahara, ariko uraguhembaga 15 ku mukozi wanjye 20. 20 mikeya nimba nzajya ngera mu cyumba cyawe boss, ndashaka 50,000. 50,000? 50,000 byose. Nzayaguha sha. Boss, urayemeye, uragenda kwemera umunsi ndanakwira ibirayi 10 none yewe wana ndabirya. Uranyira ibirayi? Sorry boss, ndaponyotse nyine, ewana ndacuruza ibirayi 10 nyine. Uzamubwire twumvikane nk'umukozi wa Yakanwa. Umukozi wa izina ry'Imana irazi, hari ukuntu buriya njya nkureba wumva wananyongera ukanyongera fresh sha.